bya polisi byari ibyo rero ubwo ukivuga rayo ni nayo twerekejemo muri Rayon Sport muri Murera Leonidas aragira ati faranga ryira barirahumura rirahumura bamwe batangiye kwiyemeza kuyatanga kugira ngo iyobore iyoboke isoko ijye kuhaha kare ukwezi kwa gatandatu kwinjiranyemo ingamba ni Rayon Sport atariko n'abafana haji kanyabuga bati vita yanjye kanaka na wati ndayafite abo muri za gikundiro forever bati turagura umukinyi ryari turagura ryari mutubwire yari nkuru nziza nayo nayo bafurisha kamba kandi menye wasifuye mata asifere yo nakosa yasa muri wa kabiri abantu itwa yari nkuru nziza mujye mumushaka bare yasa mukandi akanyenyeri ngo bare babiri ku isi nuwo nguwo mu joni nubotsi abandi guma mubeshya ahubwo ngo barije bazaza no kwiyobora muri aho ngaho ubwo rero iyi Rayon Sport hariya ngo ni isaro ry'inyanza yari ko kereje ngo naho mu ishyamba bavuze ati turasosoka ibide naho urayivugisha ngo turi mu ishyamba turaje ati ndirimo njyenyine yewe ndavuga rero risigaramo wenyine cyabana n'undi mutwikira muri kafuru mu Boni dasi rero bihagaze gute ibya Rayon Sport abakunzi bayo baribaza bati abo bantu barisosotse ubu si ukuri kokereza ifaranga rirahari abo bantu bava mu ishyamba bajya mu butegetsi baje bazanye amafaranga menshi ariko iyo ubuyobozi banza uhere kuri ako gahuru banza uhere ku ishyamba icya mbere barisosotsemo cyangwa bashaka kurisosokamo ngo abo ni ababeshya yawe buyibitse wa mugana ubutumwa nabubahe cyane ko nawe urimazemo igihe uvuga uti ndari kigikiye cyangwa ki hanyuma rero nidatubwire abavamo bari kuvamo kubera iki habaye iki baravuga bati natwe turashaka Rayon Sport itsinda kandi ikomeye dusenyere umugozi umwe ibyo bintu abantu bivugisha n'ibiki n'ibiki turashaka Rayon Sport ikomeye bagasosoka na rero ngo n'ibipfurumba ngo barashaka kugura Erija wakemeye cyacyataka ariko ikibazo kikaba iki kw'agashahara ngo arashaka agashahara ka 2500 aramanitse cyane arazimbye kandi yahembwaga uzi ko yamakipe mu ntara burya bakizimo uvuga ngo turere turakize yahembwaga amadorari 1900 ngo yabiyora nako ngo arabiyora hari ibugeze ziribwa cyane amakipe burya bafite amafaranga rero bamwe nakubwiye ngo umuperezida bakuyeho umupira wo kurokurita ikipe ikamanuka mu cyiciro cya kabiri ihemba umukinnyi 1900 yo mu Rwanda yibugeze rariya ni menshi menshi Erija niwe baheraho niwe bashaka ngo bicaranye ariko nawe ku meza none dareka mbanze nkubaza abantu baribaza ayo mazi oya ba bantu ya mazi n'abantu basanzwe bazi se ari mu ishyamba reka dukore ndeke gukoresha ishyamba atemera imiyoborere ya Jean Fidèle nayo yaje erega imiyoborere ya Jean Fidèle barayemera ahubwo icyo batemera buriya bazakubwira bidatwara imigurire cyane byakubwira bintu byatsi nibyo bose bemera leta bose bazi ko ifaranga iyo wamuhaye ari manajinga nk'uko rwose ari hano ahubwo bavuga ati wampa Fidèle akaba ari perezida nkaba ndi visi perezida cyangwa se tugafatanye bose niho bipanga ntabwo bipanga ku muhiri kuba perezida kubeshya ngo nipanga kuvuga ngo arashe Jean Fidèle kuyobora Rayon Sport reka reka ahubwo bavuga ati abo rero nawe ukataduha umwanya nawe tugira ijambo ari nacyo namusabaga mbwira ati nawe ubegere nk'uko wazanye kanyarugabo nubwo kanyarugabo kanyarugabo niba ari kanyarugabo byose nk'uko wazanye haji kanyarugabo umuvugizi nyarugabo ari umudepite ari umudepite witwa nyarugabo wabaye muri muzeri sede yabaga muri sede bajya bamuhiga niba wagaruye noneho ndavugishwa cyane n'undi ndetse uvuga ibyo ariyo reka umunsi mureke kipe y'abandi waretse kipe y'abandi y'abanyarwanda ikipe ya nyarugabo igihari rero ani Erija aba bantu bavuga bati twebwe turisosotsemo baravuga bati turashaka bane zo barisosotsemo bajemo by'amazina se uretse hagi gusa waba yavuze ariko se nyine abo bandi baje ni bandi twavugaga bagarutse bazanye amafaranga niyo ya mbere haji buriya nta naho yigeze agereka uzanama yazijyaga yagiyemo ahubwo nuko bamubwiye ngo akabwira ati ariko se urikurura ha ejo ukikurura ha
awa muntu twagufata musimamo wawe nubu urikirumira habi ukunzi wa rero urumva oya yagenaga yo bakakwesiye umuntu ushaka kujya mu ngoma zose azajya mu ngoma zose gute oya urumva haji yore yatse abona nta jambo afite haji yore yatsinzwe arababara nana babara saba barakurusha abandi kwece ashaka kujya kurwana kujya mu mashyamba ibyo byose kwece ajya kujya kurwana ishaka ry'ishaka ryawe ryo kumushuka ngo arwane Oya ntabwo rwanda. Ayayayayaya. Nukura. Ayayayaya. Ahubwo ageze mu bantu. Hanyuma rero buretse. Imikorere yabo. Uri kuzana inkuru mbi kandi. Sawa. Komeza inkuru nziza. Yaba rero ati byiza. Ibyo bikuru bibi byawe. Ariko nta mutanga zagiye avuze ko abishyigikiye ko baje. Ntabwo ari inkuru mbi. Ubwo rero. Ntabwo bashyigikiye. Iyo uri mu ishyamba utemera ubutegetsi ugomba kugenda. Baravuga bati uyu nguyu yari ijyango arashaka 2500 ye. Sarere nyine. Menshi ngo 2500 niba mboni yikure nyine mukinyi mwiza arahenda aba yabakinyi barahenze reka niko kibi tutaje tubyanga ukita baba yabonaga ani erija ukita baba yamuhanga agaragara ariko fosinyi 2500 barareka banza tubwire utari umuvunjayi ariko pa kugerageza uve uvunje 2500 bivunje none sa perike 5000 ibyo apeli cyane rwose kuri standard ya apeli dae mu cyema faranga polisi kije yari yatangaga none se erega Leonida uyu ni proven striker numwataka w'ubwabo wiboneye ntabwo ari umuntu cyo gushobora kujya kugura undi munyamari itazi akazaga akabimpfube nagusabye kumvunjira ari kumvunjira 2500 gishye ngo ni miliyoni 3 Nisha oye neje abari menshi Nisha tugukwiza ega seze imwe nago nanone yatuma uvuga ngo umukinyi yewe Faustin umva ukuntu nabi singiye buhemba ariko nabinogeje ndavuga nti koko mu 1900 yahembwaga nibuze wenda ibimwe n'igice azukaresha 1500 icyo kintu nasha tamana nga 1500 none se mukeba niba yatanga oya 1500 niyo mukeba yatanga none se Leonida abakinyi barahenze reka icyo nawe banze wende imwe n'igice byatanu kidora yahembwaga 900 hariya wende ikaba imwe n'igice none se aba yavuye ku rwego rwego agiye ku rwego rwego se ntabwo baba bamwongereye none se urumva apeli yamuhanga yaramutse ayigiyemo kuri sare ndashaka kujya kure oya apeli se ko ari ukuyora none sare yoyo ndashaka kujya kuri sare ndashaka kuzahembwa umukinyi ahangana na apeli kore wone ndarigo uyu mwataka yaragaragaye ntabwo ari umuntu ugiye gushakisha gukora ibitangaza ndashaka kujya kureba George Mendes George Mendes ugiye gufasha rero ugiye kuyimuterera agabanye abandi ikipe ni iya rubanda gabanye ugiye gufasha rero reka nta mafaranga batuvamo ni mu baturage nta yacu ni ikipe y'iry'ikimara icyatanu wenda ariko erija kiritoma ntaribi kiritoma yo byo rwose bari kubyemeranya hafi 24 na n'eshanu we ariko byagera ku gashahara ka 2500 bahurije muri 2000 ahubwo uyu mukinyi ni umuhanga ndamwumva aba bahurije muri 2000 aravuga ati ngewe ndire ku gasare amakuru ahari rero niba mukubire kabiri abo bantu basosotseyo baravuga ati twebwe ariko kiritoma turayitanga basosotse he mirepia oya muri oya mwishamba yabandi yavugaga nyine batara darafore do nyungwe cyangwa darafore equatoriale barabwiye bati turayatanga rukritomo ariko 2500 kikaba ihurizo utangaza bahuriza nka hehe wowe kubyumva rero nidasa aravuga ati cyatanu oya sarere harakaje nago nabyemera sarere yo nago nabyemera ahurize nka rero mutangazaje njyewe numva uyu erija niba koko yumva Rayon Sports bumvikanye ku mafaranga rukritoma yego sarere ntakwiriye kujya munsi ya miliyoni imwe n'igice y'amanyarwanda sibyo eretse nawe nukubyumva ni imwe n'igice bongeraho 600 muri 900 yahembwaga i Bugesera urumva akeza karigura imwe n'igice ajya arifata ku mushahara none arashaka ariko niba yavunja mu cyakabiri rero bebyiri reka biba ari uguheba kuko nayo Rayon Sports guhita izamura peyeroro yayo ariko se Juvenal ariko yahembaga none se nimba ishaka ubundi undi mukinnyi mwiza we ntazayemba Juvenal ariko yahembaga nawe nayatanga nuko nanjye ndisubira ntiyayisize mu bibazo bamwe 2500 se niba yamukubita ayatangereye nayo izabe nk'uko kiyumva imeze mutubwiye ngo iki Juvenal ngo Juvenal ariko yahembaga ukwe hanyuma ibiri ubu iki kiyumva ariko rwanda igikombe n'undi arashaka kujya kuri karita y'u rwanda n'igikombe cya pe oya oya oya
Oya niba Juvenal yarakoze muri Covid iyo miliyoni imwe na 500 niba n'uruganda rwemera sinabibare mu madorari n'uruganda rwemera imwe na 500 ebyiri n'igice imwe na 500 nayo mutangaza n'igice nazo uruganda abantu banwe bikinwaje ahubwo bari ko rwishira kuri salere bari ko rwiza yamuhemba oya imwe n'igice nayo ngara imwe n'igice kujya rwamamaze tunwe inzoga turebe umukinyi mwiza nubundo zimwa nta wabonye ngo yari ku ruganda rwaratatse ama rwaratatse ariko nyine ugutaka rero ugutaka n'ano kugira kujya kugurwa n'abafana umukinyi mwiza cyangwa abafana niba mugura uruganda rumwishyure abari rwo rujya muhema oya n'ose kandi rutanga amafaranga ruya ikipe ayo kugura umukinyi aka bari bayabura sibyo izo miliyoni 20 cyangwa 30 ntibazibura uruganda nawe shyura umukinyi agashahara umwiza arigura oya cyaba imwe n'igice oya imwe n'igice uhindukira ku ijambo iryo wemeje ni iryo wabyemeje n'abantu bakumvise ibyo kwisubiraho nta muntu wisubiraho umuntu ahindukira mu buriri nta uravuze utumuru umurusiya umurusiya niba yarafashe utibaho kwibaka yafata ari kimbe y'inyana tuzi oya oya de uburenya niyo yananiye mu bibazo n'iri mu bibazo n'iyo ntiri mu bibazo ijambo warivuze n'iyo n'isubiye niba cyovu tuziye mu biryo n'ose mutangaza mutangaza biragaragara ko apeli ishobora kubitana mushaka nyine niba yageze hajya muri Rayon Sports polisi polisi nayo payroll ya polisi nayo ntabwo yageze kuri ibyo bihumbi bibiri ntabwo yabitwa itanze menshi n'imwe n'igice ntagumye bugesera ntibazamwongeza agenti rero ntariko najya mu ikipe ya pibulike emifaya emifaya George Mendes umukinnyi wawe rwose mujyane kuri icyo cya tanu kosora imvugo George Mendes na George Mendes byihorere rwose siko ukagifata izina ry'abantu ngo uri mu agenti akase mu agenti ariko ntabwo ari George Mendes ariko ntabwo ari George Mendes nyine ni agenti ntabwo ari George Mendes nyite emifaya yo mu Rwanda muza muri izina rya nka emifaya mureke kujya kumuhindura izina mugisha boneri kumwita kasemi ibyo ni akasirinoke undi se yigeze kumva ko George Mendes George Mendes hari umuntu wansetsaga ngo Casemiro ngo ubona ukuntu ngasaba umupira nka Fabinho ngo akawutanga umunyagikabyo wari umurenge awusaba nkande umunyagikabyo wari umurenge ngo akawutanga nka Chuameni agatsinda nkande aya ni agariwe yes ubwo rero Leonidas aravuze ati fata icyatanu wowe rija rwose abo bakunzi ba reyo bifite bafite agafaranga bamugure cyangwa nanone igitekerezo cya mutangaza kigura iki cyataka cyaramenyekanye wowe karimu hariya muri skoru tuyishimire kenzimani umukubite ku cyapa maze wa mugari abantu bakeka gusaragani sindi zose azazisogongera tuzimye ajya murambwira ngo inkuru yanjye imari segonda oya komeza ibindi komeza noneho ziraryoshye cyane komeza amasegonda umunsi wayahinduye hari ibindi ariko cyane umunsi umuntu waguhaye amakuru yakuvumburiye kuheri muri iki cyumweru Rayon Sports igiye kubona bya bindi nakubwiraga nti Rayon Sports ni igomba kubona amafaranga mbere y'izindi kuko izindi zigomba gutegereza muri leta Rayon Sports rero igomba kuvana mu bafatanyabikorwa bayo hari 38 zigomba kwisuka ziva mu mufatanyabikorwa umwe basinyanye mu minsi yavuze ati kari tapu none ziramubwira se basinyiye vuba urashaka kubishyira se bayasinyiye 38 rero zigomba kwisuka muri Rayon Sports aya gashara yavuye ejo ubundi ko babahaye ibice bicera izo 38 rero ziratuma Rayon Sports kuva kuri uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo babandi bagomba kwicara bagatekereza abakinnyi bagomba kugura batekerezaho bakavuga bati uyu n'uyu nguyu tugomba kumugura yajya ku isahani tukaganira yajya ku isahani tukaganira undi se 38 mwazumvise izindi zirava ariko izo zo zumvika nyine zumvikanye nyine ziranakenewe turacyakeneye n'andi nibuze mwazumvise yeah, nyine zitubwira izindi ziravuye ziratarasirabonane zirataha iki cyumweru oya kandi ari mu mishahara uyu munsi agomba kuba ibice bice navuze angahe harimo nayo imishahara umushahara uyu munsi ariwe utegereje abakinnyi bababwiye ngo barabakubita ibice bice ibyo kugenda uyagabagabanye njye simbiri wowe ngo bikureho icyo urabona amafaranga aza amafaranga yinjiye mu isanduku ya Rayon Sports hari izindi 120,000,000 nazo zitegerejwe muri iki cyumba zivuye ijana na mirongo inani n'umunani tubwire ngo ni hafi 190 ariko kuki ushaka isoko y'amafaranga ariko se nyine amafaranga azakunda kujya kuri konti atagira hafi icyambere ni amafaranga aracyaza nandi mugani wa mutangaza agira we nidasi nawe tubwire araturukaye arava mu ruganda nyine wasikora kukubwira
icyo cyumwe Rayon Sports yafite miliyoni yo kugura no ku isoko cye none n'umunani ije ku isoko none uko bayagabanya ni byaba ariko iryinani uratumuti uravuga zirahari erega ndacyaza amafaranga aracyaza ntabwo ndava ndacyaza ariko nababwiye zingahe bwo mu zimaze ku 188 38 120 iri bwakiri iki cyumweru byose hamwe bikaba 188 harandi rero ariko yose ndamenya umubare kuko turi mu bintu byo kuvugurura amasezerano na ni iduka ryitwa shop iki shop life yaha good shop life it's good it's good shop life shop life iyi nayo igomba kohereza ibifaranga ntazi umubare wabyo mu ikipe ya Rayon Sports ndetse kandi iki cyumweru mu rwego rwo kuvugura amasezerano n'abantu bamwe ne dato ngo natubwire eh kareka bamwe ne dato wowe eh kareka babona kuriya ubona bagenda n'abagenda bakora ibiki se ijana na 188 zo aho jeze yari yatanze make cyane aho zari miliyoni 15 ngira ngo ariko ibyo bakoranaga uyu bagomba kuvugurura ibyo bakoranaga byari imbanziriza mushinga kureba uko bizagenda tuzajya dutegura eventi za Rayon Sports ahanini nicyo barimo burya nk'iriya Rayon de nibo bari bayiteguye ariko nyine urumva amafaranga ariko nyine ahanini iyo bari gukorana iri bezi cyane ku batanzaniya ni ukuvuga ngo uriya muhanzi afite ubwo nabyita ni nk'agence yo muri Tanzania sinzi niba warabonye bavuga ngo bazazana ba Ivan n'abandi ifasha Rayon Sports yaba biriya bya sonorisation yaba by'amaprotokole n'ibindi batatse hariya noneho kuyiha ayo mafaranga cash bakabibara mu kuyitegurira evenoma n'ibindi bwo baravugaga bati gihe yatwaye ibikombe n'ibindi ariko amafaranga yo yari ndumva ari miliyoni 15 ngo yari make cyane ubwo rero niho nidasi cyavuga ati ntazi umubare ubwo bashobora kuba bagiye kuvugura amasezerano yanyayo wenda bakavuga bati muduhe igipfurumba turashaka inoti ese dupfa kuzigera tureka tuzigereranye tugire 20 oya wenda 30 30 ntago za mwaka 30 ubwo abaye ngahe ubwo ni 218 amarombo ikipe idakomeye mwaba ayo mayarata ariko iyi chopu siyo yazanye n'ama mamisi ni chopu live uvuga ngo icyo chopu wa twitwa ndi hano mister is chopu ya wifotora eh boy chopu nawe ukoramo oya yes nawe numufate nyo ehe hariyo siyo yazanye baba aryo babakobwa bitwaga ya kampani yabo yitwa kite abahese oya ntabwo oya ntabwo ari byo ntabwo ari byo bari baje kwirebera iri ahubwo yari ifite umuhanzi kazi wo muri Tanzania bita Nandi asa naho ari uyihagarariye yari indi se yo wa munyanigeria ya munyagana iriya ni ishami rye afite byinshi afite na kampani ya betting tutari bubigeho ubwo rero we ni byo ubwo rero ni dasara avuga ati ikipe ifite 218 igiye guhita ikoresha vuba kigali bosi rero ko yashaka izagura umukinnyi itakibivuga abantu niba ari bugere ngo ni wa wundi wasomye inkweto nk'uko agira imana niko miliyoni 118 murabivugaho iki ziramutse zibonetse muri iki cyumweru izo utabonekana izo zihari zagura abakinnyi zagira zigakoreshwa neza ni sawa cyane zikanongerera amasezerano bamwe mu bishaka kongerera ari nayo ngingo tugiye guhita tujyaho ariko ufite miliyoni 218 yego se mutangaza ntabwo ari zikeneye gusa ntabwo ari zikeneye zihagije zari kwituma nka 105 ni iki cyumweru ugashitura isoko miliyoni 105 zo porokita ariko 105 keneye esenyisa nibyo mutazajye turi kumwe kipiki yubaka bigaragara z'isoko gusa none z'umugani wa mutazajye kwa ariko twanze kubyinjiramo ni kubita mu bushahara urumva oya wijya mu bushahara oya miliyoni 105 zari kwituma none si mfite abakinnyi banga isigaranye banga so watubwiye ngo aperi yarokritije miliyoni 300 none si nshaka kuyirenzaho se yatwaye igikombe none se Rayon Sports irajya munsi ya aperi kandi yashaka igikombe noneho irajya munsi yarokritoma ya aperi kandi ishaka igikombe izindi si ubwo zava nyine niyo ukubita inzu imfunze cyakoza dore nkwereka ishobora kuzakoresha 300
tubare magana atatu nibyazi gute ubwo turavuga izo magana 210 ziramutse zibonetse n'abafana wenda bagatanga izindi nka 30 ubwo ndavuga ba bandi bafana bibumbiye hamwe aba nabo baba bo mu gashyamba nabo bagatanga nama na preza gafata mu 40 nze ezaba magana 3 abo de bakanda kanyenyeri cyane aya ngafani kebe nabi zakora kana ayangi zakora kana imaze kureba ngo kwisoko ko bimiri mu kwitwa ikindi munsaba ni igiki nibi bifaranga bazanye je bifaranga nibi ramukabije rwose tujyane kubakiye rero wari utubwiye ko bamwe barimo kuhenda rwose nge mbegara nge ngabye nyine tujyane kubakiga niba tubwiye ngo bari barahenda uyu munsi ni wawe muri Rayon Sports ni yawe duhere kuri Tuyisenga Arsene bimeze gute Tuyisenga Arsene ngo arakosha cyane aha arimo aracanga ngo ari gusaba miliyoni 20 none se arabona zikwire erije arimo arasaba 20 nawe akumva ko yatsinze ibitango bya erije Arsene buriya ariya Faustin yamuhaye angahe Faustin yaramuhaye nyinshi yamuhaye 8 yamuhaye 8 sayizo ariko gena rero ni dasi twamuhaye 3 kandi rero ni dikipe se yo ikipe yiramuhanga wende imyaka 2 6 imyaka 2 aba yakwemera yakoze ikizi amafaranga ko yabo imikino yanyu imikipe yarayifashe yatsinze ibitego 5 mu mikino 3 ari 4 minsi yanyu yarakoze jiwole nesu bizarangira mu mahanga hese amafaranga Rayon Sports kuri kumuha rwose urumva rwose tugerageje nanye nazanye ubufurumba no kuzana ubukene mu ikipe rwose Arsene miliyoni 8 yagusabiye zicacire nizo nizo ngizo ndetse n'intarengwa ayicu harya wa mwana wagiye muri polisi bamuhaga ngahe inde umwe mu defense avuye muri bugesera ntamwaga 8 tutitiyo ndero n'uyu n'umwataka mu muhumu 8 rwose nanongera umukinyi muziranye oya nizo sibyo okay undi jaho ganijuru eliya eshanu myaka 2 myaka 2 nturi mu gikipe y'igihugu rwose uri mu rugo kamutanga zahagiye urumva umukinyi aheruka guhamagarwa ariko nibyo umukinyi azaba aha ariko Faustin yaje gukina inzara muri Rayon Sports wowe se ubahute ubahute se wowe bagwara ku bitoma n'ubaho umukinyi buragoye oya ntabwo ubaho se bagwara ku bitoma ziramvune bagira ziramvune bagira none se ubaho tumwakiye 5 se tumwakiye 5 eshanu imyaka 2 ni 10 none se n'umwataka utsinda ibitego bavuga ntaze 5 yabaniye neza ikipe aza nta rokirito ariko kandi iyo bigeze kuri apeli uhita uvuga ngo uyu ngakiza ngo ntacyo bamuhaye kerema ngo nibamuhe ngo 30 none se oya ariko kuri apeli abazi ko azaboneka mu buryo bworoshye wayahaye igikombe uyu kerema yihaye igikombe wowe wayahaye igikombe yihaye icy'amahoro yayi cy'amahoro umwaka uri cyahita bajya kuri beri iheruka kubyawe yaho yatanaseka abapititire yasize abatoza babigute se ntago bamucendi bamushyiragamo ukabona nimba aragura ntiwahoze uburemingi atseri furoje se ku bakinnyi atakinisha ukomeze genda ngo ni eshanu eshanu niyo 8 za arisene 16 16 kongeraho 25 za ndiyende kuyabarira ya mafaranga azanyereka nubwo utse yakuramo uyabaha ndi guhita nyabaha tugenda tugenda dutegenera 46 ubwo ziragiye kuva kuri 200 zivuye muri 210 n'umunani nizo twari twabaye tamare tumuha 10 asinya imyaka 2 56 kubona akadimi ndi yayo nawe ngahaguma urumva akadimi umutoza aracyamwifuza rwose 55 nawe tumuha 10 akadimi imyaka 2 imyaka 2 kareka kandi umutoza amwifuza nta musa kumwifuza se namubwira ni ntarokotoma akaza Nsabimana Aimable mukubita 15 kareka Aimable 15 mwese duhaye 10 umwaka umwe tuza tubaba tudahutahomba yayikoreye iki se mwese ntabwo yirwanye nawe kandi wabarimira agahitaka ugeze ngo tumuce muda experience ari mu ikipe y'igihugu 10 ubwo ntabwo zarenga ni 10 wari umaze kubwiza akadimi 10 ariko bamwamaganye bamwamaganye reka shyiraho izo mpamure mpaburi 10 ubwo ni 56 kadime ni agashahara oya nawe sikadi uko yaje nikaguma uko yaje nikaguma cyane rwose bakomeza umwaka umwe yiyakira byishimo ariko banagura ishimwe Jean Pierre iyo ya Jean Pierre afite kontara ya Pierre nta nazake 56 5 n'eshatu
Uni tujye urinde wundi. Ya mafaranga nazanyerega ndashaka. Uriya mwana arabeshya ngagiye kujya muri. Oyanze gushira. Oya, tujye kuri Didi. Tujye kuri Didi. Nta banyabahanga bari kuza muri. Oya, tujye kuri Didi. Mucho Didi. Bira bintu beshya ngo by'i Dubai yagiye gusura mukuru we. Reka kubesha ibintu byazana kujya mu kangere Lyon Sport. 10. Fat miliyoni 10 nyishire uri das. Miliyoni 8. Harya yiyaganije umwata. Bamwa 10. Kai nawe nagaze kuri 8. Wene shani twabaze ne shani twabaze we. Ah bamukabirije nawe. Amaye mashani imyaka 2. None. Ne make cyane. Oya wenda zigira 8 nawe. Nawe reka tugira 8. Komeza bagabaga banye. Zakaye ko saka 200 zakaye zikira we. Kana n'abanyamahanga itaragura. 33. Dukubite tubangura. Ehe. Undi undi. Kalisa Rashid. Icumi. Iraguha haje. 8 imyaka 2. 8. Iraguha haje. Eh. Oya, Kalisa Rashid. Tumatse wakubita twiruka. Kwihuta twiruka. Ubu 8 8. Eh. Bakagura umukaseri nawe wa 25. Ako. Mukaseri abone umumediate. Wanyawe. Wanyawe. Mhm. Bakagura majariho. Urumva? Nimero 10. Nawe 29 neso. Nimero 10 aho gushaka gusanga ari wa 30. Zimaze kubijana na 30. Aba winge babiri macacari. Nabo batari munsi ya 25 25. Nimero 9 so na ugakenewe. Nta nimero 9 ukeneye. Kandi bazanye rijya twamaze kumuvuga. Twamubariye. Eh. Kocheris bari nuzaje bari umusimbura. Na 80. Nizo maze kuba. Ubwe zindi zigemo. Andi najye mu mishahara. Ubwo nyine nuba twavuze negotiation zacu ariko nje bazabahenda. Nibyo rero. Urumva muri axe ariko ari mu defense muri axe tutarembeza. Wundi nawe ugomba kujya. Munyamahanga. Munyamahanga. Wa 15. Eh. Cyangwa 20. Cyangwa azazira n'umuntu. Ega harimo naba nshobora kuzana ba. No kuyamara gutezekana gutezekana kandi ari kugura. Yanze gushira ya Leo. Ubwo rero nibyo muri Rayon Sports.